bamwe mu bategetse bagarutsweho cyane babivyamamare mwese yo mu myaka ishize ubwamamare kuri benshi butanavuzweho rumwe binajyana n'ubutegetse na politike bashinze mu bihugu bategetse ariko izo mpaka no kutavugwaho rumwe kwabo ntabwo byabaye mu bihe by'ubuzima bwabo gusa ahubwo no kugeza mu rupfu bamwe barasenzwe hafi nk'ibigirwamana abandi bararirimbwa kuko n'abariko babishatse ibyo bishyirwa no kukigero banzweho na benshi urwango rw'anabakurikiranye n'ubundi mu rupfu rwabo abandi nabwo urupfu rw'agashinyaguro n'iherezo ribi rishoboka ritari rikwiriye na gato abayoboye ibihugu abandi ariko nanone nabahubwo bashyingurwa mu buryo bwihariye cyane imibiri yabo itungangwa mu buryo na nyuma y'imyaka za mirongo bakigaragara nk'uko bari bameze bakire bazima ku buryo n'ubu ngo ibisekuru byakurikiyeho bakijya kubasura bakabibonera neza atari amashusho n'amafoto gusa ku bandi nabo muri uko kutavugwaho rumwe haba mu buzima kugeza no mu rupfu aho bashyinguwe abandi basubiyeyo biye muri mirambo yabo bamwe burirwa n'irengero abandi ntanu wamenye iyo barengeye ntaho bashyinguwe na hamwe hazwi ku mpamvu z'uko abandi nyuma yabo batashatse ko hanamenyekana naho ngo hatanahindurwaho gusurwa n'abari babashyigikiye kuri bo rero n'urwango banzwe bakire bazima bategeka ibyo bihugu rubakurikira ariko no mu rupfu nk'uko abandi nyine mirambo yabo ikimurikwa mu cyubahiro gikomeye cyane na nyuma y'ibinyacumi byinshi by'iyi myaka barapfuye Reke iki kiganiro tugihere ku munyamakuru Benito Mussolini wabaye minisitiri w'intebe w'Ubutaliyano kuva mu 1922 kugeza mu 1943 uwo yategetse iki gihugu mu mahame y'abafasheste ayo yayahuje cyane na Adolf Hitler mu Budage bwo mu bihe by'intambara ya kabiri y'isi abo umufatanyabikorwa we numero ya mbere mu gihe rero ingabo zari zishyize hamwe zibarwanya nazo zatangiraga kwigarurira Ubutaliyano bwe Mussolini yahise yabangira ingata arahunga agenda yerekeza mu Busuwisi ari kumwe n'inshorekeye Clara Petacci bari baherekejwe kandi n'abasirikare bake b'Abadage babacungiraga umutekano yari yoberanije nawe bikomeye yambaye imyenda ya gisirikare y'ingabo z'Abadage kugira ngo muri iyo nzira yose he kugira abamutahura bamuhigiraga hasi no hejuru mu gihugu hose ngo ntabacike nyamara imyaka myinshi nawe yari amaze azenguruka hose mu Butaliyano mu mbwirwa ruhame n'icengeza amatwara yari yaratumye bose bamumenya ku buryo kuri benshi uko yari kwiyoberanya kose bitari gushoboka ntacyari gutuma na kimwe n'ubundi batamutahura ngo bamumenye Mu mezi ibiri y'urugendo rurerure cyane kandi ruruhanije bahungira mu Busuwisi bava mu Butaliyano ariko bagombaga kugera mu Busuwisi bagafata indege iberekeza noneho muri Espagne nyamara byarangiye bageze ahantu mu cyaro abaturage bari bavanze n'abarwanya b'abakomuniste bari bamaze igihe bamurwanya batanakozwe ku butegetsi bwe abari bo noneho bamutahura bati wowe uri Mussolini twakumenye ntabwo ducika bamutaye muri yombi nabo yari kumwe nabo ku itariki 28 y'ukwezi kwa kane mu 1945 bararaswa umurambo wa Mussolini n'inshorekeye Clara Petacci wahise ujyanwa mu mujyi wa Milan bamanikwa bacuritswe imitwe ireba hasi mu cyanya rusange aha bahisi n'abagenzi bazaga gushungera bakomezaga kubatera amabuye barashinyagurirwa bikomeye ari n'imirambo nyuma bamanuwe aho ngaho bajya kujugunywa mu yarara hashira iminsi aho ngaho naho barahavanwa bajyanwa noneho mu byerekezo bitazwi nyuma hakomeje gukorwa iperereza hashira imyaka 10 yose noneho bibona kumenyekana ku murambo wa Mussolini waje kujyanwa mu kigo cy'abihaye Imana mu mujyi wa Milan urahavanwa nanone ariko birangira noneho mu 1958 wari umugore we w'isezerano Rachel Mussolini awusabye arawuhabwa ashyingurwa noneho bwa nyuma mu irembi n'inzu ndangamateka y'umuryango wabo ahitwa Predapio ari ndaho yari yaravukiye aho ngaho habaye nyabagendwa imva ye iracyasurwa n'uwo ngubu n'abasaga nibura ibihumbi ijana buri mwaka nuko nguko ibya Mussolini byari birangiye hanyuma rero Adolf Hitler mu Budage nabwo bwari busumbirijwe bikomeye n'ababarwanyaga buri gutsindwa inkuru y'uburyo mbucuti we Mussolini yaramaze kwicwa nabi cyane na wimugeraho amenye iby'iherezo rye ribi cyane n'uburyo umurambo we washinyaguriwe ugaterwa amabuye ukavonderezwa amacandwe y'abahisi n'abagenzi Hitler ubwe yakutse umutima nawe yabonaga afashwe ari muzima ibye byarangira nabi cyane no kurushaho ngaho Hitler n'umugore we Eva Braun basezeranye habura umunsi umwe gusa ngo bapfe ubukwe bwabo nabwo bukorwa nk'umuhango gusa kuko bari bamaze n'imyaka myinshi cyane babana ariko batarasezeranye ubukwe bwezihizwa mu rubura rw'amabombe kuri Berlin nta batumirwa nta champagne cyangwa impeta z'urukundo ribisakaramentu gusa ryo gushyingirana ngende mu ijoro ryo ku itariki ya 29 yuko akane mu 1945 bukeye ku ya 30 bariyahura barapfa ibyemezwa ko Hitler yari yaratanze itegeko ko nibamara gupfa imirambo yabo ihite twekwa kugira ngo ababarwanyaga ntibazigere bayibona cyangwa se ngo nanone nabo baba muri ke hirya no hino bashinyagurirwe mu mihanda nk'uko byari byagendekeye mushuti we Mussolini mu minsi ibiri gusa yari yabanje Hitler yirashe mu mutwe umugore we Eva Braun na wa nk'uburozi ibyabo birangira uko
Ku itariki eshanu z'ukwezi kwa gatanu muri uwo mwaka, abasirikare b'Abarusiya bemeje ko babonye vurije mirambo yabo yatwitswe, nubwo hatabuze izindi nkuru z'amakabya nkuru yandi mu bijyana n'uko ahubwo Hitler nawe ngo agomba kuba yarihungiye akabasha kwiyobera njya akigira muri Amerika y'Epfo, ariko inkuru y'irangira ry'ubuzima bwe niyo ngiyizwi. Abo basirikare b'Abarusiya nyuma yo gufata amafoto bemeje ko ibyo bisigazwa by'imirambo yabo yari nk'ivu gusa ngo babyegeranije. Bajya kubishyingura ahantu hagizwe ibanga kugira ngo abayoboke ba Hitler batazahamenya bakagira ahantu ho kujya gusurwa no kumwunamira. Aho ngaho Abarusiya bahagize ibanga mu gihe cy'imyaka 25 ariko mu 1975 wari umuyobozi mukuru w'urwego rw'ubutasi bw'abasoviyete KGB yatanze itegeko ryo kongera kubataburura aho hantu bongera gutwikwa noneho neza neza ivura iminjirwa mu mazi y'Urozi Biederetse, ariko ngo basigaranye igice cy'amagufa y'urwasaya ndetse n'icyagahanga byavangwe ku mubiri wa Hitler. Nyuma nanone ibyo byaje guteza impaka ubwo hapimwa ibyo bice by'umubiri icyagahanga abandi ngo bakaza gusanga kara ku mugore kandi Hitler yahabizwe nyine ko yari umugabo. Ubutegetsi bw'abasoviyeti ibyo byose bwarabihakanye, ariko abo nabo baza gupima none hamenyo yari kuri ayo magufa y'urwasaya yo bemeza ko yari aya Hitler koko. Ibyo ni ibice by'umubiri we byabitswe noneho mu nzu y'ishyingura amabanga n'ububiko bw'ibimenyetso by'amateka ya Leta y'Uburusiya. Aho Joseph Stalin nawe wahanganye bikomeye cyane na Hitler mu ntambara ya kabiri yese, bizwi neza ko mu butegetsi bwa politiki ze za gikomunisti zahitanye benshi bwari ubutegetsi nabwo bw'igitugu gihambaye, ku buryo hari n'inyandiko zitabura kwemeza ko bwahitanye abarenga za miliyoni nyinshi abarimo n'abanya Ukraine barenga miliyoni 5 bicishijwe inzara yiswe Holodomor yakuruwe na politiki yatangije hagambiriye kubabuza kwigumura. Ubwo Joseph Stalin yapfaga mu 1953 yashyinguwe mu cyubahiro kidasanzwe, bishoboka ko nta n'undi wigeze agihabwa mu mateka yose y'Abarusiya habe yewe n'abami babo. Mbere ya byose mu gihe cy'iminsi itatu umurambo we wazengurukijwe hose mu bice bitandukanye by'igihugu usezerwaho mu cyubahiro n'abasoviyeti. Ntabwo byari mu buryo bwo kumushinyagurira no kumushungera cyangwa se kumuvuma nk'uko byagendekeye Mussolini, we mu gihugu hose barahuruye bajya kumureba no kumusezeraho bwa nyuma, ku buryo icyo gikorwa ubwacyo cyarangiye nabwo gihitanye abarenga 500 bapfuye muri uwo muvundo. Nyuma y'ibyo byose ubuyobozi bukuru bw'abasoviyeti nk'ishyaka bashatse uburyo umubiri we utashenguka ngo usigasirwe igihe kinini gishoboka ku buryo azajya agaragara neza nk'aho ari muzima asinziriye, gusa wenda nk'uko byari byaranakozwe ku mubiri wa Vladimir Lenin watangije impinduramatwara zagejeje Uburusiya mu butegetsi bwa gikomunisti. Inzobere muri ako kazi zabikoze ku murambo we mu gihe cy'amezi 7 yose, ku buryo noneho umubiri we wamurikwa mu gihe kirekire. Maze mu kwezi kwa 11 mu 1953 umurambo wa Stalin na ujyanwa mu ngoro ndangamateka ushyirwa iruhande rwa Lenin mu cyanya cya Red Square rwagati mu mujyi wa Moscow. Nyamari nyuma ye abandi bayobozi bashya batangiye noneho kutavuga rumwe ku murage yasize, bamwe bati Stalin yamaze abantu, igitugu cye cyarimbuye abaturage b'abasoviyeti batabarika, abiciwe ababo nabo batangiye gutera hejuru no kuzana urutonde rw'amazina yabo, abandi barigaragambya bikomeye, hamenyekana n'amabanga menshi y'uburyo inzego z'ubutasi ze zari zaramaze abantu koko, abandi barafungiwe mu nkambi bakoreshwamo imirimo y'agahato, abasoviyeti ndetse n'abarusiya muri rusange barigomora batangira kugaragaza ko nta cyubahiro na gike bagomba Stalin. Byarangiye noneho mu 1961 umubiri we mwibanga uvanga aho ngaho wari waramuritswe, bigira hirya bari aho ngaho bamushyingura noneho bareka gukomeza kumumurika nk'intwari y'igihugu kuko ibyo ngiby'abaturage benshi babyamaganiraga kure. Aho yashyinguwe nta bindi byubahiro byihariye byahashyizwe, n'imva isanzwe ndetse n'ibuye riranguye yashyinguyemo ryanditseho J.V. Stalin wabayeho kuva mu 1879 kugeza mu 1953 nta kindi. Nyuma cyakorana nanone haje gukorwa bust, ikibumbano mu ishusho ye kiba ari igihimba gusa gishyirwa kuri iyo mva noneho mu 1970. Undi wagarutsweho nawe bikomeye cyane mu mateka y'ese ni Bategetsi Iherezo ni Francisco Franco, yatsinze intambara yari yarashegeshe igihugu mu myaka y'1930 ahita ashinga noneho ubutegetsi bw'abafashiste muri Espagne, nawe yategekesheje igihugu inkoni y'icyuma kugeza apfuye mu 1975. Inyuma ye ubutegetsi bwarahindutse bujyana n'andi mahame mu Butaliyano ndetse n'umurage w'ubutegetsi bwa Franco uvumirwa kugahera. Umubiri we nawe waratunganijwe umuri kwa mu nzu ndangamurage mu bice bese kibaya cy'intwari zitangiye Ubutaliyano.
abaturage bageze aho ngaho barabyamagana bavuga ko nta butwari yegeze kandi yategetse igihugu mu gitugu gikomeye cyahitanye benshi abakirere iryo rimbe ry'intwari z'igihugu ntabwo ariho umurambo ugomba kubarizwa benshi banze no kongera kwerekezayo niyo habaga hari imihango yahakorwaga ku rwego rw'igihugu byarangiye mu 2019 guverinoma ya Espagne ifashe umwanzuro wo kuhavana umurambo we ngo utandukanwe n'izindi ntwari z'igihugu zemerwaga na bose wajya gushyingurwa noneho mu irimbi rya Pardomingo Rubio hafi n'ubundi yahahoze urugo rwe Naho ndwagarutsweho cyane mu mateka ariko na utaravuzweho rumwe ni Mao Zedong uyu nguyu ni nawe wagejeje Ubushinwa mu butegetsi bwa gikomuniste kikaba igihugu cya kabiri nyuma y'Uburusiya cyari gitegetswe muri ayo mahame ku itariki ya 9 Nzeri mu 1976 Mao washinze Repubulika ya Rubanda rw'Abashinwa yarapfuye apfa binatunguranye nta myiteguro ifatika yateganijwe yo kumuherekeza bwa nyuma Mao Zedong ubwe yari yarivugiye ko napfa umurambo ugomba kuzatwikwa ariko umupfakazi we Jiang Kang n'abandi bayobozi bakuru mu ishyaka rya gikomuniste banzura ko ibyo ngibyo bidashoboka ahubwo bafata umwanzuro wo gutunganya na umurambo we ngo uzahore umurikirwa abashinwa mu kindi gihe kirekire nka Lenine mu Barusiya na Ho Chi Minh muri Vietnam nuko byanzuwe abari nuko nguko bikorwa umubiri we noneho muri kwa mucyanya Tiananmen Square mu mujyi wa Beijing aho hari icyumba cyiswe Chairman Mao Memorial Hall niho umubiri we washyizwe utwikirwa ibendera ritukura ririmo inyondo na najoro bya gikomuniste ugumishwa aho ngaho n'ubu ngubu nuko bimeze abahinjiye bose bashobora kubona mu maso utunzeho urumuri Nikolai Ceausescu kenshi mu Burayi bamwe tumujya gitugu wa nyuma waho Uyu nyuma yo gutegekesha Rumani y'inkoni y'icyuma mu gihe cy'imyaka ibarirwa muri 2025 yahiritswe ku butegetsi muri kudeta yabayemo imvururu zikomeye n'imirwano byajyanye n'urupfu ku batari bake mu mpindura amatwara za gikomuniste muri icyo gihugu cya Rumaniya mu 1989 mu kagambane gakomeye n'umupiloti wagombaga kumutwara muri kajugujugu ngo yehungire uyu nawe yamubeshye ko yagombaga guhita yimanura ku butaka by'igitaraganya kuko ngo barimo bayipima za misile ngo ihanurwe byaranze rero ko ahunga atabwa muri yombi ahubwo n'umugore we Elena Ceausescu Bombi barashyiwe mu kigo cya gisirikare ku murwa mukuru Bukarete kuri Noheli yo mu 1989 amashusho yiraswa ryabo yakwirakwijwe mu itangazamakuru ananyuzwa ahubwo no mu makuru ya za televiziyo zitandukanye bahise bashyingurwa aho ngaho hafi mu irimbi rya gisirikare aho barasiwe nyuma bitangira kuvugwa ko aho ngaho naho bahimuwe bakajya gushyingurwa ahandi nyuma y'impaka nabwo nyinshi kandi zafashe imyaka itari mike mu 2010 nibwo muhungu wabo umwe wari ukiriho mu bana babo Valentin Ceausescu yemerewe noneho ko hakorwa ibizamini bya ADN bakahavanwa bakajya gushyingurwa ahandi undi na ugarukwaho cyane igihe cyose mu mateka ni bwa Paul Pot n'ishyaka rye rya Khmer Rouge bategetse Cambodia mu gihe cy'imyaka idasaga ine yonyine gusa nyamara bakarimbura miliyoni ebyiri zose z'abaturage kuva mu 1975 kugeza mu 1979 na nyuma y'uko abanyavietnam bari bamaze kugenzura Cambodia Paul Pot n'abarwanyi ba Khmer Rouge yarayoboye bakomeje intambara nyamara biza kurangira none hatumvikanye na bamwe muri bo ubwabo abari bo bamuta muri yombi ku itariki 15 mu kwezi kwa kane ku 1998 Paul yarapfuye azize indwara z'umutima mu gihe hari hashize amasaha make gusa byemejwe ko agiye noneho gushyikirizwa urukiko mpuzamahanga mpanabyaha urwo ruhurirane na rwo rutangaje rwanatumye bamwe bemeza ahubwo ko ashobora kuba ari nawe wiyahuye ubwe hadashaka kugezwa mu rukiko cyangwa se nanone akaba yarishwe hanyuma nawe umurambo we wanyujijwe hose nka gihamya ko baturage ngo bamwibonere neza ko koko yapfuye yaratwitswe nta nibizamini ahubwo byanyuma byo kwa muganga bikozwe ngo ibyo urupfu rwe bimenyekane neza Naho muri shire no mwese muri rusange ho ndi mutegetsi w'amateka ataravuzweho rumwe na bose yabaye Augusto Pinochet wategetse icyo gihugu ukwe kuva mu 1973 kugeza mu 1990 nubwo yasunikiwe kuva ku butegetsi ariko yakomeje kuyobora igisirikare cya Shire kugeza mu 1998 ubwo yatabwaga muri yombi afatiwe Londres mu Bwongereza ku busabe bw'abacamanza bo muri Espagne bari bamukurikiranye ibyaha birimo itoteza no kwica batari bake muri Shire kongeraho ruswa ndetse no gusahura ubutunzi bw'igihugu icyo gihe Pinochet yari afite imyaka 83 ubusaza n'uburwayi nibyo yashyize imbere kenshi yanga kuburana nyamara ibyo ngibyo byarakururanye birangira byemejwe neza ko agomba kugezwa mu rukiko niyo byaba ku ngufu akaburana ariko ku itariki ya 10 mu kwezi kwa 12 2026 wahita apfa nubwo muri Shire banze kwashyingurwa mu cyubahiro n'imihango ikorwa n'igihugu ariko yashyinguwe nanure mu cyubahiro cya gisirikare umurambo we uratwikwa ivu rishyikirizwa umuryango we
naho muri Iraq kimwe no mwese mu bihe byahagarutswe cyane kuri Saddam Hussein wategetse icyo gihugu nawe akica benshi n'ibindi byinshi cyane byamuvuzweho bikinavugwa kugeza ubu ngubu ku butegetsi bwe rero mu gihe cy'imyaka 24 yose kuva mu 1979 kugeza mu 2023 habaye byinshi ariko birangira nawe arwanijwe n'abanyamerika mu buryo nabwo butavuzweho rumwe bagatera Iraq yategekaga babeshya ko yari afite ibitwaro kirimbuzi kandi atari byo we yatawe muri yombi nyuma yo guhigwa bukwara akagezwa mu rukiko mu rubanza rwakururanye kandi rwanagarutsweho cyane mwese ariko rwasojwe amanitswe mu mugozi ku itariki 30 y'ukwezi kwa 12 mu 2026 umurambo we wahise utwarwamo indege ya gisirikare y'abanyamerika werekezwa ku ivuko rye muri Tikrit mu majyaruguru y'umurwa mukuru Baghdad mu 2027 aho yashyinguwe hari imva itunganije neza ariko umurambo we uza noneho kuhimurwa werekezwa ahandi hatazwi guhera mu 2014 nyuma aho yarashyinguwe umurambo we warahavangwe mu kwezi kwa 8 k'uwo mwaka hadutse abarwanyi b'abashete bahagaba ibitero bikomeye barahasenya ibyari bihubatse byose barabirimbura nta cyahasigaye Colonel Muammar Gaddafi muri Libya nawe ni igihugu yategetse mu buryo bwe bwihariye nabwo butavuzweho rumwe na bose gusa akaba umwe mu bategetsi baranze ikinyejana hafi cyose cya 20 mwihangana rikomeye cyane n'uburengerazuba bw'isi yategetse Libya nawe kuva mu 1969 mu gihe cy'imyaka 42 yose nta ukoma mu gihugu birazwi nubwo impinduka n'iterambere rihambaye yaramaze kugeza ku gihugu cye nabyo byaragatangaza n'igitugu cye nuko cyaragatangaza kirenga kure n'imipaka ya Libya kugera mu bindi bihugu atabuze no gutegura ibikorwa bitandukanye by'iterabwoba cyangwa gutera inkunga imitwe y'abarwanyaga ubutegetsi bw'abandi atavugaga rumwe nabo nawe nyuma yo kugambanirwa bikomeye n'uburengerazuba bw'isi maze umuryango wa utanu ugafasha abari baramwigumuyeho yatawe muri yombi yavanwa mu bwihisho Gaddafi yarahondaguwe bikomeye yarashinyagurirwa n'amashusho menshi yuzuye n'ubu ngubu kuri internet nabwo agaragaza urwo rupfu rwe byarangiye arashwe arapfa ariko nabwo yakomerekejwe henshi cyane ku mubiri yavirirana apfira mu modokari bamupakiye mari intere imwerekeza mu bitaro bya Misrata ku itariki 20 y'ukwezi kwa 10 mu 2011 umurambo we warashungerewe cyane ubihekwa mu cyumba gikonjesha inyama kugira ngo benshi bashoboka babanze bamurebe ni mu gihe haba muri Libya ndetse no mu burengerazuba bw'ese bari bamaze kugamba n'abakamuhita nabo bari barimo kuganira ku buryo bwo kumushyinguramo umurambo we wagumishijwe muri icyo cyumba mu gihe cy'imensi ne baranze kuwuha abantu be muri CR cyangwa bamushyingure nubwo bakomezaga gutakamba babisaba ahubwo byumvikanwe huko ajya guhambwa bidatandukanye no kujya kujugunya umurambo mu butayo ahantu hagizwe ibanga bikarangirira aho ngaho ngo hatazagira n'abazajya berekeza kumva ye ngo baramwonamira hahinduka ahantu nyabagendwa n'iryo ryabaye iherezo rye mwese nanone mu bandi bategetse bagarutsweho cyane mu mateka ya vuba ntabwo haburamo na Kim Jong Il muri Korea ya ruguru Kim Jong Il mwene Kim Il Sung yarasimbuye ku butegetse nawe ni igihugu yategetse mu buryo bw'aba Kim nyene bumenyerewe muri Korea n'ubu ngobo burazwi mu mahame ya gikomunista avanze n'imico yaho bakabyita Joshe yapfiriye muri gari ya moshi ku itariki 17 mu kwezi kwa 12 mu 2011 nawe kimwe n'abandi bategetse benshi bagikomunista umurambo we waratunganijwe neza mu buryo ukomeza kumurikirwa rubanda mu ngoro ndangamateka iruhande rwase Kim Il Sung ababishaka ariko kandi banabyemerewe baracyagenda bakaba bashobora kubareba imibiri yabo iboneka neza nkuko bari bameze n'ubundi bakire bazima abakomunisti bo babigize nk'intego ntabwo bataba mu butaka abayobozi rurangiranwa babo imibiri yabo irabikwa ibisekuru bizakurikiraho bose bakajya bajya kubirebera neza ari imibiri yabo atari amafoto na za video gusa muri Afrika kandi nabwo undi mutegetsi na uri mu baranze bikomeye ikinyejana cyose gishize ni Robert Mugabe muri Zimbabwe ubutegetsi burebure cyane bw'imyaka ikabakaba muri 40 kuvamo ntambara yayuboye kageze igihugu mu bwigenge mwihangana rikomeye cyane n'abazungu n'uburengerazuba bw'isi muri rusange n'abandi batavuze rumwe nawe yarahanganye muri iyo myaka yose nawe mu bwenge bwinshi n'amayeri ya politiki adasanzwe igihe cyarageze Mugabe anavuga ahubwo ko kumuvana ku butegetsi atari abantu cyangwa suwariwe wese wabigeraho uretse Imana yonyine n'urupfu yakwemera ko numuhitana Imana yonyine ariko mbere yuko apfa cyangwa ngo Imana bari nayo imwivanira kuri ubwo butegetsi ayo magambo yabasha kuyasubirana ntabe yarayavuze byari kumunyura kurushaho kuko mu 2017 yahiritswe ku butegetsi anashaje afite imyaka 93 agambaniwe nabo yarafatanije na bu butegetsi n'ishyaka rye akivandwa ku butegetsi ubuzima bwe bwondi yarasigaje kubaho ni hagati ya Singapore na Zimbabwe yabubayeho yagegayo kenshi muri Singapore kwivuza kanseri yari maze kumushegesha Mugabe ku itariki 6 Nzeri mu 2019 baramubitse yaramaze kuzuza imyaka 95 y'amavuko
yashyinguwe mu cyubahiro cyose mu mihango yateguwe na leta. Ikibazo ariko noneho kibimpaka zikomeye nanone hagati y'umuryango we na leta iyobowe n'abari baramuhiritse ku butegetsi yahoraga avumira kugahera. Aho kumushyingura naho ntabwo havuzweho rumwe, nta nubwo ari byo gusa, ahubwo wari n'umwanya w'icyafatwa nk'umurage nawe yari asize mu Banyazimbabwe yayoboye akanategeka icyo gihe kirekire cyari gishize. Leta ya Zimbabwe yanzuye kwa shingura kwa mwere mbiri jini wari kumurwa mukuru Harare, ariko birangira umuryango ibyo ngibyo byamaganiye kure. Umurambo we werekezwa kwivuko ahitwa Kutama. Nyuma abatware bo muri ibyo bice nabo bategetse nanone ku murambo w'utaburwa ukajya gushingurwa i Harare. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika, Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positivo BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple, byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etaje ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27 cyangwa nanone kuri 0788 44 26 63. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts. Umuzi w'ubuzima kuri ubu extra power formula wa mutika buhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira, ndetse ukaba n'ikimenywa bose mu kuvura bikinishije, kwa ushyize kuri promotion. Umwihariko wa extra power formula ni imbatura mugabo, ikaba umutika rundura mu kugarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye nta ishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye kubera ubudasa bwayo mu bushobozi. Naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari nk'umugani, hehe no kugenda uhungetwa ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Ni mutugane tubafashe. Ukorera mu Gatsata waraduhamagara kuri nimero zacu 0786604 04 04 36.